Icyo gihe rero ibyo binyoma nk'umusesenguzi uzukuri urumva ntago uzabyihangana. No mumamagara ku ishingiro nkaza nkashyira ukuri kose hanze nyiri kinyoma urumva ntabwo azankunda kuko namwandagaze namushyize hanze. Niyo situation yanjye rero na super manager. Ubwo babwiki bwo babwa abantu bakiri mu kiburamwaka. Ntabwo nshobora kwihanganira umuntu uza kuvuga ubugoryi kandi njyewe nzi ukuri n'imvune zose n'amajoro naraye. Abantu rero nka ba super manager ntago niyo wakora iki ntibagororoka. Ni abasaza bari muri returu daje. Super, fata ku mavuta umufata gute, ubundi bimeze bite situation yawe nawe? Hari umuturage wakubise urushyi makoro, perezida w'Ubufaransa, yashakaga izina. Nawe niko mufata kuri jye, urakoze cyane. Aha, nyuma yo kumva ka kwa intro rero murabyumva ko ikibazo radio ishingiro cyangwa se ishingiro radio wabivuga uko ubishaka ni channel ya YouTube mukurikirana amakuru menshi y'ibyamamare. Njyewe uri kuri kamera nitwa Jonathan Hazard, nje kurangiza cyangwa se gukubita inyundo, gukoma inyundo ku kibazo kimaze iminsi gitrendinga hagati y'umugabo bita super manager n'umugabo bita fata ku mavuta. Ni umunyamakuru mugenzi wanjye, byaravuzwe kenshi cyane. Fata ku mavuta agaragaza ko super manager ibikorwa bye rwose bitivugira, avuga ko nta foto nacyabaye. Murabizi scandale zagiye ziba, super manager avuga ati njyewe nazanye itangazamakuru ryose ryo mu Rwanda rirankurikira ngiye kuzamuka umusozi wa kwibere rya bigokwe hariya za Nyabihu, abantu barahazi. Hanyuma fata ku mavuta aravuga ati ariko nta foto ntacyaba, ibyo bintu ni gute itangazamakuru ryo mu Rwanda ryose rigukurikira nta kintu na kimwe kibigaragaza, nta muntu, nta video, nta ki, ibyo bintu ntago ari byo. Ngo ikindi super manager ngo akabije kwikina ngo n'ibiki avuga ati nta muntu utafite ibikorwa ntacyo bavugana. Super manager nawe ati ese ubundi fata ku mavuta umuntu w'umugabo wita gutyo ubundi ubwo abayumva atekereza? Na mwarabikurikiye cyane abantu bakurikira izi scandale cyane kuri social media. Twebwe rero nk'ikinyamakuru cya mbere gikunzwe cyane yaba kuri murandasi ndetse no kuri FM hose tuba tuhagaragara gatanu kuri gatanu, twashatse kwinjira muri iki kibazo neza ngo tumenye iki kibazo ni bwoko ki, ese abagabo bombi babivugaho iki. Tufata umwanya turabashakisha bombi, yaba super manager yaba fata ku mavuta, bose turabashakisha twumva icyo babivugaho. Ariko ikibazo ni kwa kundi n'ubundi, gusa icyo nababwira cyo turi bukirangiriza hano nkurikije ibyo fata ku mavuta yavuze, nkurikije ibyo super manager yavuze, byose ni umuriro, ni fire. Reka mbabwire wenda gatoya, twagiranye ikiganiro na fata ku mavuta kuri iki kibazo cya super manager, yongera kugaruka n'undi muri ya magambo avuga ati ngende umusesenguzi n'ibindi byinshi cyane. Reka tumanze tumwumve gato ubundi tugaruke twumve icyo super manager yamusubije kugira ngo skandali nk'iyi ngiyi tuyishyireho akadomo. Fata ntabwo uri bunshikuzanye amakantu ukoze hasi unyubutse ubuye. Ino social media zacu ziri kugenda zikurura, niba nabyita beef niba nabyita gutwika, ni nacyo kintu cya mbere twagarutseho. Harimo haragenda ha trendinga beef yawe na super manager. Gira ikintu gato bivugaho cyane ko nabonye yakwibasiye. Njyewe ndi umusesenguzi. Ubundi sinzi niba twemeranya kuri kino kintu, umusesenguzi atandukanye n'umunyamakuru. Yego. Nkuko wabivuze nkora media iri mass. Ariko iyo ndi mu biganiro nk'ibi ngibi mba navuye mu bunyamakuru nafashe karakta y'umusesenguzi. Yego. Navuga nka generasiyo yanjye nk'abakinnyi nakuze mbona ba Jimmy Katete, ba Rije Karekezi, ba Wayne Rooney, ba Terry, abo bakinnyi kano kanya tuvugana ba Vieira, ba Terry ari bari muri etape y'ubukoca. Yego. Abatari abakoca bicara kuri za Sky Sports, kuri za Canal Plus, bakicara bagasesengura. Ugasanga
bo barishirirwa kuba basesengura kwa ko baravuga ibyo bazi kandi babaye. Yego. Iyo ngiye rero nanje niyo etapa kakanya ndimo nyuma y'imyaka 10 n'irenga kuri bino bintu kuri bino bintu ndumva ko etape ngezemo ni etape none yo kwicara ngatuza ukaba wambaza ikintu keneye gusobanukirwa nka kigusobanurira neza nk'umusesenguzi wabigize umwuga kandi ufite experience wabashije guca muri ubwo buzima uri kuvuga ibyazi apana ibyo wasoma. So rero usanga rimwe na rimwe abantu bajya kuri zira platform kubera ko zira platform zo icyo zikora ni ugucuruza amakuru kandi bakeneye ibintu bicuruza. Ahanini ni nayo topic mufite uyu munsi ugasanga bari kwifashisha ibinyoma kugira ngo bakunde bakurure audience. Yego. Icyo gihe rero ibyo binyoma nk'umusesenguzi z'ukuri urumva ntago uzabyihangana. No mumamagara ku ishingiro nkaza nkashyira ukuri kose hanze nyiri ikinyoma urumva ntabwo azankunda kuko namwandagaje namushyize hanze. Niyo situation yanjye rero na super manager. Niba avuga ngo njyewe nagiye ku ibere rya bigogwe nturutse Kigali ngiye kuryurira hanyuma itangazamakuru ry'u Rwanda ry'imyidagaduro ryose riratinya. Come on, umva ko kandi itangazamakuru ry'u Rwanda ry'imyidagaduro ryose riratinya. Ako kantu karakureba aho wicaye muri radio ishingiro ukora imyidagaduro. Niryo tangazamakuru ry'imyidagaduro ryatinye ninde ni bande? Iryo bere rya bigogo uri kuvuga wuriye waryuririye ryari uwe monstre turi muri generation.com nta foto nta cyabaye nta video nta cyabaye twereke video uriyo twereke ifoto uri kuyurira biri hehe byose nabihari. Ese ibere rya bigogo riba mu kahe kagari riba muri he sibo sedo waho ninde ntabuze. So abantu nibahagara rero nibareke kubeshya abantu kubera ko ibi bintu hari abantu babizi kandi babigize umwuga banabikora nka passion ntago ibintu tubikora kubera inyungu tubikuramo. Ibintu nta mafaranga bamafatika ibi bintu ahubwo twebwe turabishora turabitunze. Ubwo ngubwo rero umuntu nkuri iyo umwandagaje ugashyira ukuri hanze nta kindi kintu abasigaje buretse kukugira umwanzi ruharwa. Ariko buriya umugabo muzima n'ufite abanzi uko ifite abanzi umenya kuri mu kazi kose umenya ko ufite ibikorwa bifatika. Yego bize ngo ntabwo oya ubwo na ubwo babwiki bwo babwa abantu bakiri mu kibura mwaka ubu wagira ubwo babwa umwana ufato intoki gutyo ukamujyana ahantu ku kibura mwaka ukamusigaye ukajya guhiga menerva bivuze ko super manager gikeneye byinshi byo kwiga akamba kamba aracyakeneye byinshi byo kwiga icyambere. Yirirwa abeshya abantu ngo ni manager ngo yazanye kagere yazanye kagere. Kagere amaze imyaka ingahe akina twese turayizi. Yego. Ese ubundi uwo ngo kagere yakoreye icy'amavubi. Yego. Umudari wa zahabu yazaniye amavubi. Basi suwa silver. Basi se sekafa. Basi se Tunisia yatujyanye muri kane nka Jimmy Gatete. Tubyemere ko yamuzanye. Undi yazanye ninde? Ngo ni super manager. Manager w'umuntu umwe abaho. Abatipe ni bareke kwivuga ibigwi badafite bro. Abatipe njyewe nkunda umuntu ushishikajwe kano kanya no kubaka ibigwe. Hari indirimbo ya Ken Solo yitwa Haso, mumbabarire nitumara gukora interview muyumvisha abadukurikira. Akubwira ngo ndimo ndubaka ibigwi. Ndimo ndwana n'amaniga. Ndimo ndicara mu maniga antega ibikwasi ngo mbyicare. Urumva aba ati ndibuka imvune zose nagize kugira ngo ibi bintu mbikore kubera ko ntabwo nshobora kwihanganira umuntu uza kuvuga ubugoryi kandi njyewe nzi ukuri n'imvune zose n'amajoro naraye nirukanka kuri uko kuri bro. Urabona akazi dukora ahanini aya makuru y'ibyamamare tuvuga ni ibiki nta muntu wivuga mabi ameza ahari nta cyamamare gishobora kukuganiriza amakuru ye mabi. Nimuba n'inshuti ngira ngo murabizi mumaze kugira experience muvugana n'abahanzi n'ibindi byamamare niyo muvugaho utuntu twiza yasohoye indirimbo nziza yasohoye filime nziza it's okay. Ejo bundi ribu nimufata yasinze yanyweye ibiyobyabwenge bamufunze ukabishyira hariya azakurakarira kurenza ribu yamufunze. So abatipe bakeneye ko tuvuga ibintu byabo byiza niturebe muri negative ariko iyo uri umusesenguzi mwiza ahubwo wita ku bitagenda kuko ibigenda nyine byo biba bigenda already biba biri muri sisiteme birandinga fresh. Wita ku bitagenda rero akaba ari byo ugorora kandi kiti kigororwa kikiri gito abantu rero nka ba super manager ntago niyo wakora iki ntibagororoka.
n'abasaza bari muri returu daje super fata reka tugushimire cyane nashaka kumva ko kantu rwose verse yawe numvaga nyikeneye urakoze cyane kuri aka kantu nguwo fata kumavuta kabisa mwamwumvisha avuze byinshi byinshi cyane cyane ku murongo wa telefone hari byinshi atubwiye mu kiganiro cyacu super manager nyimara kumva fata kumavuta na fashe rwose aga transport ndanyaruka ndavuga ati ndagushakisha aho uri hose twahuri yantu bitikanombe mbubonye mu modoka ye murayizi wenda abantu no kugenda muyibona yo modoka y'umukara kabisa ubwoko bwa Benz ngo niba nibeshya abantu bazi modoka mu ngosore nge nago rwose ndumuhanga muri byo mba ndamuvanye batari ko nyuma yo ku uyu muvandimwe avuze gutya wowe ubivuga hiki super manager nawe nguko ko yamushubije mu magambo ye make cyane ubwo namwe turagaruka twumva cyangwa se dufata umwanzuro kuri iki kibazo mu minsi ishize ngenda bikubwira nk'umuntu wa muhostinze ejo bundi na cyumweru kirashira uwo bitafata ku mavuta twaraganiriye mubaza kuri super manager icyo bari gupfa cyane cyane ko yaba wowe yaba ari nawe mwese mujya mwitangaza makuru n'umuvugo undi bigaragara ko ari show business show bize yacu we yagarutse avuga ko ibintu byose wiyitirira nta kikorwa kidasanzwe wakoze wajya kurata mu mubandi cyangwa se kubwira abaturage cyangwa se public mu magambo ye nuko yivugiye super fata ku mavuta umufata gute wundi bimeze bite situation yawe nawe hari umuturage wakubise urushyi makoro president wa France yashakaga izina nawe niko mufata kuri jye urakoze cyane super manager ati makoro bamukubise urushyi umuntu wamukubise urushyi yashaka simbisubiramo yashakaga izina analize yanjye n'abandi mwanariza ubwo mufite uburyo muri bubibone mu yandi magambo ese niba super manager nta bikorwa afite akaba ari umuntu uraho gusa wowe ufata ku mavuta umuvuga umuntu udafite ibikorwa uramushaka hiki ese ubundi birakwiye ko umuntu yagakwiye kugenda mu itangazamakuru agasebya undi n'iki wenda muri iki gihe bisigara amahiti ku rundi ruhande ariko mu interview nagiye nkurikira nagiye numva uyu munyamakuru abantu benshi bagenda bamwikoma ariko nanone akenshi nabonye muri itangazamakuru ryacu ugira ukuri kwinshi ibyo bintu bitabura ubwo reka niyumvira nanone arundi muvandimwe ubwo impamvu mugaruyemo nuko nawe yakigaruyeho n'umufana usanzwe ukurikira abo bandi bose ngende umunyamakuru super manager n'umustari fata ku mavuta n'umustari akaba n'umunyamakuru ariko nono hari umuturage usanzwe ukurikirana ibyo bintu nawe hari ukundi kunabibona nawe reka tumwumve gatoya nito tugaruka dusoza ikiganiro cyacu agakeregeshwa ndagakubitaho inyundanye ndayikubita hari uko tumaze kumva uyu muturage muri make aka kantu bitewe n'umuntu uri gutambikira w'umugabo ndashaka kukamutunga kuko ari guhemukira izina ry'abagabo bamwita fata ku mavuta umuntu ari guhemuka aravugishwa n'abagore bikambabaza cyane umuntu w'umugabo ni gutajya imbere ya kamera rimwe kabiri gatanu ajya guterana amatiku n'abagore ubwo nawe ni babiri ari umugore bakamutuka azi ko ari umukwe w'umuntu w'umubyeyi rumba umugore we araho arabyumva ni gute yajye gusebya izina ry'abagabo ndakuziye ndamwe mureke inkoni nazi iciye nyinshi cyane fata ku mavuta ari kwangiza mani ari kwangiza bura urebye ukuntu nubahaga izina umugabo nanjye niba ritajya tifite numva maranira kuzitwa umugabo ariko fata ku mavu naje arimo arabigendamo nabi mbabazwa n'ukuntu imyaka afite ari dubure iyo mfite akaba akora ibintu byo
ari byo buzima bazamani umuntu w'umugabo kubona kubona umuntu nge bira birambabaza wangu kubona umuntu w'umugabo w'icyubahiro ubambara costume ukabona arayambaye ni umukwe w'ababyeyi afite n'ababyeyi agiye imbere ya kamera agiye gutukana n'abagore abagore baranamuvuze nta paritse ngo areke bavuga ibyabo nk'abagore kandi yitwa umugabo aho bura DJ Brian ni umukobo yindamwenye umuntu uvugisha umuntu w'umugabo kumavuta mane fata kumavuta umusesenguzi usesengura ibitutsi sine buriya ni umusesenguzi iki umuturage ati fata kumavuta n'ibindi byinshi mwiyumviye nashaka kugarukaho hano icyo nababwira cyo iki kibazo kubwanje gisigare mu bafans gisigare mu bakurikirana social media ariko abagabo bombi mwumvisha impande zabo mwumvisha n'uburyo abafans babyumva ndagira ngo ikibazo tukirangize nubwo mbona kigiye gufata indi ntera ariko nge sinzongera kukiyinjirira cyase kukinjiramo nitwa Jonathan Hazard ni Ishingiro Radio akaba ari YouTube channel ibakishishiza ibiganiro bigiye bitandukanye ibiganiro nk'ibi bya entertainment cyangwa se muri showbiz muzajya mukomeza kubikurikirana gatanu kuri gatanu iniro adishingiro tubika ko tubutsa ko dufite na numurongo wa FM ni 107.5 tukagira numurongo mugari wa eshatu akadomo radishingiro akadomo com hose uradukurikira gatanu kuri gatanu reka mabwire ngo hasta la vista ntacyo ndenza ho.